yari afite uwazanye urwo rupapuro yari afite utunini tubiri, noneho twa tunini tubiri ngo yafashemo akanini aramutamika, ati ubwo amaze kukamutamika mu tuzi mu karahure keza aranywa, ati ubundi aragenda. Ati yongera kugaruka n'ubundi agaruye rwa rupapuro amuha ka kanini gasigaye. Ati ubwo rero byarangiye umuntu agiye atari kwagenda rwa rupapuro ashyizeho vi, atari ku izina nabonye byari byanditseho Makurata, atari ko ndebye muri aba bantu bari aha ngaha muri iri teraniro, atubona abonaga nuko yari yambaye, ati nguyu nguyu ubwo araza nkoraho ajya no mu mwuka aransengera, Imana nishimye. Ubwo rero uwo yarasenze aragenda, haza kugaruka uwundi mwana w'umukobwa mutoya, nawe aje azavuga ati jyewe nagiye kubona mbona umuntu bari kumuvura, atari ku muntu nabonye bari kuvura, ati n'uyu nguyu nawe nkoraho aransengera aragenda. Ubwo rero bwarakeye wabigeze nko mu masaa 3, wa muntu wabanje kuvuga ngo nubwo umubiri usaruka butonze umunyinya Imana imukoresha nijoro, yaramanutse araza abaravuze ati wa muntu Imana yaraye imyereka n'uyu nguyu, ati ni wewe watumye ndembagara aha ngaha pe muri aya mabuye, nuko kujya mu mwuka aransengera arangije arigendera, Imana nishimye. Aho rero nabonye imbaraga z'Imana, kuko ya minsi 3 maze ya minsi 2 nabwiwe yuko ibimenyetso nzabona ibimenyetso 3, kuko winjiraga wese uwo munsi njyewe Imana yari yamugabije, uwinjiye mu bwo butaho wese Imana yabaga yamuhaye icyo aza kuvuga kuri jyewe. Aho rero naratwaratashye amasengesho y'iminsi 2 tuyarangije. Buriya nubwirwa gusenga uzajya usenga kuko hari impamvu. Nubwirwa gusenga ntukavuge ngo yanza, oya ahubwo senga, ntugire nza, nusenge kuko hari impamvu. Nanjye nageze muhira ndasenga, maze gusenga ikimenyetso cya mbere nabonye rero muri ayo masengesho byari bigereje saa 9. Ubwo natangiye amasengesho nageze muri amara iminsi 2 ku munsi wa 3 ntangira ya masengesho, noneho bigereje saa 9 y'amanywa rero mbona ikimenyetso nabonye nuko muri ubwo burwayi umubiri wanjye wari warabaye nk'ayakarabasasi batera ku nzu, bya bindi bishinyitse rwose. Noneho nisigaga amavuta byose bikinjira ko byari nk'ibigaragamba by'urufi runini, bya bindi bifite ibigaragamba ngasigamo bikuma, byakuma nahungura bigahuka ari nk'ivu bikongera bigahagarara. Ariko uwo munsi Imana ingirira neza. Ikimenyetso cya mbere nabonye nuko byagejeje saa 9, cya kimenyetso numvise umubiri uhiye, numva ndahiye umubiri wose, numva ndahiye ukagira ngo bancanyeho. Ndagenda mbwira mukeba wanjye yumva twese twari twararwaye, ndagenda ndamubwira ntumva rero burya ndahiye yasidira ntwitse, ati ceceka, kandi mpiye ntwidira ntwitse da nta mazi noge, sinashoboraga no guterura ko nta n'akantu ka litiro n'eshanu nari ngishobora guterura, n'umubiri wari warabaye ibisebe, umusatsi wari warashizeho nta kantu kariho, nyine ari nka twa tuntu abana barwara mu mutwe tugenda tubagira babyita ngo ni ibiharadongo. Nuko ubwo ndagenda nterurira amazi ndoga, maze koga twishimira Imana nuko nagiraga mukeba wanjye wankundaga, mbese twarumvikanaga. Ariko mu koga naroze twa tuntu twari ku mutwe twose dushiraho, bya bintu byose ndabigira nyine bivaho biromoka byose birangije, ko byari umubiri wose. Mbese naretse koga ari uko numva ndushye ndabireka, nisiga amavuta. Ubwo nyine ariko sinakurikiranye ko byakize cyangwa uko bimeze, ubwo nisize amavuta gusa ndaryama, ariko nkomeza nsenga. Ubwo bwarakeye, icyo ni ikimenyetso cya mbere. Ariko bwarakeye n'ubundi bigeze kuri ya saha, cya kimenyetso cya mbere nicyo nari ngiriho, ubundi numvise mbaye kwa kundi ndoga bya bintu byose byari ku mubiri byose bishiraho bivaho. Ubwo nisize amavuta, sinzi igihe ibisebe byakiriye, njye nagiye kubona gusa mbona ibisebe byakize, kubera ko ari Imana yari yabivuze kandi Imana yari imaze kurambura ibyo bishimira Imana. Ubwo icyo ni ikimenyetso cya mbere, ariko sinigeze numvisha ko ngize gusa nuko yari yambwiye ibimenyetso, ariko ikimenyetso cya mbere ndakibona. Ikimenyetso cya kabiri nakomeje gusenga n'ubundi ku munsi wa kabiri nuko nabwo amasengesho y'iminsi 2 nararyamye yegereje saa 9 z'ijoro, nabonye ukuboko kw'Imana.
nabonye ukuboko kw'Imana, kubera ko nabonye ikiganza, nabonye ari nk'umuntu ntambutse imbere yambaye imyenda yera, ariko mbona ikiganza n'ubu wakinyereka, ahari wanyereka icyo kiganza nashanga kuko mu mubiri, nabonye ikiganza cyiza. Ubwo mbona ikiganza cyiza gikayangana, mbona umuntu akanze mu nda uku, akanda 1 2 3 kwa gukanda, ariko yabanje kumbwira ngo uri maso, ndi maso. Arakanda, amaze gukanda mu nda aho sida yinjire niwe yasohokeye, hasohotse akantu kameze nk'ibiyege, nta soni ngira keretse isoni z'ibyaha. Noneho hasohoka akantu kameze nk'ibiye, arambwira ngo uri maso, ndi maso, ngutegereze. Ka kantu gasandaramo utuntu twinyo tumeze nk'utunyo twinshi cyane, dufite umuntu usongoye cyane. Arambwira ngo reba, ngo witegereze, ngo dore iyi ni imungu yari iri mu mubiri wawe, ngo yagombaga kukumunga kuzageza urangiye ugapfa. Ngo dore rero, ngo aka ni agakoko ka sida, utundi dukoko twa sida, ngo ariko dore dukuyemo. Imana nishimwe cyane, yari Imana icyubahiro. Nuko Imana nishimwe cyane, kubera yuko Imana ni umutabazi, ni umuganga utavurira ibihembo, ibyananiranye by'ibishobora. Imana nishimwe. Utu tuntu twarasandaye rero turagenda, numva muri gihe hinjiyemo akayaga keza cyane karazamutse, numva mu mubiri hajemo imbeho, kandi ibyo ntabwo nabyumva ko n'ibyuririzi byari byarambegeje. Ubwo numva ku kantu karatambutse. Icyo ni ikimenyetso cya kabiri. Ko yari yambwiye kuzanyereka ibimenyetso 3, ariko ubwo yarambwiye ngo dore iyo nisida nikuyemo, ndagukijije. Imana nishimwe. Ubwo ikimenyetso cya 3, ndi gusenga n'ubundi bigejeje saa 9 z'ijoro, ariko ubwo ko bigejeje saa 9 z'amanywa, kuko nari natangiye ku mugoroba, ni nako nari nanatangiye, nako nanashoje ku wundi mugoroba. Byageze rero saa 9 z'amanywa, izo saa 9 z'amanywa, ubwo niryamiye gutya, ngiye kubona mbona ibintu nari mbona umuntu araje, mbona umuntu aranyegereye, mbona umuntu aranezererewe, arambwira ngo ngiye kugukorera ikintu gikomeye ngo kandi uraza kukibona. Mbona arigendeye gutyo, ndareba wa muntu agiye, wari umubwira agiye he, nyine mbona ko yigendeye. Ariko n'ubundi nararyamye, bigera saa 9 z'ijoro. Mu isaha ya saa 9 ushaka kuzagisenga, genda yikunda cyane. Isaha ya saa 9 igeze za nijoro, cya kimenyetso cya 3 rero niho nakibonye neza. Hari isafuriya yari yaratobaguritse, buho ibyuma baranabihu, cyari cyaratobaguritse kiba mu ngarane, nta n'amazi yanarekagamo, cyari ibintu gusa nyine kirereye. Aho nari naraciwe n'ikiraka cyo gutera ku isekuru. Noneho ngiye kubona mbona umuntu araje nkomaho mu makurati, hanye nditaba ngo kane, uri maso, ndi maso, nguriye. Mbona azanye cya gisafuriya, nta n'amazi yarekaga, amarangirika gutya. Ngo wari gute, nari ibintu kinini giti, ni cya gisafuriya kiba mu ngarane. Bitegereze, ngiye kubona mbona haje sudire, barasudira, arasudira, yambwiye mutegereze, arasudira, arangije ubwo yagiteruyemo gutya, ateruye, aranyereka, nanjye ndareba, ndareba, bitegereze, nanjye mbitegereze, maze arampereza, ampereje ndakira. Ngiye kwakira rero, nakira nyine ngira ngo kiroroshye, numva ni ikintu kiremereye cyane, cyari gifite paseri nini cyane. Noneho ngifashe mbitegereze, nditegereza hose, mbona nta hantu hasudiye, ahubwo mbona ni gishyashya nyine nkuko kivuye mu mashini rwose. Arambwira ngo uku niko nkugeze. Amen. Ngo uku niko nkugeze. Cyari gifite paseri nini, kandi naraherutse cyari mu ngarane, hari ikintu cyacitse, hari ikintu kitarekamo n'amazi. Bitegereze, mbona ni gishyashya nkuko kivuye mu mashini. Arambwira ngo uku niko nkugeze. Ubwo nagiye kubona mbona itiyo hano, mbona avomyemo amazi, arankorera. Amen. Ankoreye amazi, mbona ko nyajyanye muhira. Nakambutse gutya, ndareba mbona nyine ubwo mbona ko nkangutse, ariko nkanguka nuzuye, akimbwira ngo uku niko nkugeze, nakambutse nuzuye imbaraga. Umugabo nawe ati ni iki, ntazi. Ubwo rero numva ashatse kujya kuvoma, kandi sinari nyibasha n'akantu yibura gafite n'amacupa 5, ntako nari ngishoboye, nari mfite nk'ibiro 12 niba byari byinshi. Ubwo nahise mfata amajerekani 2, ndiruka ngiye kuvoma, mvomye ahantu hepfo ku muferege,
kandi itiyo ryari hafi ariko Imana injyana hirya ndagenda mbariho njya kuvoma ndavoma ijerekani ndateruye ndikoreye ndirutse imuhirire ndifashe mu ntoki ndasuka muri rudipo nsubirayo ndavoma rudipo ndayuza mvoma n'indayatereka maze kuvoma ndibaza ariko amazi navomye nayi ntangira kwibaza icyo nayavomeye numva sinkizi ariko Imana kubera kwigira neza kuko yari imaze kumbwira ngo uko niko mugize inkomeje ubwo yari igira ngo nyereke ko yanankomeje ubwo rero nahise uhereye uwo mwanya nahise ntangira no kumva afite imbaraga numva afite imbaraga ariko icyo ni ikimenyetso cya gatatu mu by'Imana yari yambwiye ni icyo ngicyo cy'uko yankomeje aho kugira ngo haba hasudiye ahubwo byabaye bishyashya Imana nishimwe ubwo rero ko kuba bishyashya nahise ntangirana no kuba umuntu ufite ingufu ntangira gukora imirimo ariko gatoya ubwo nahise nibaza ikintu navomeye amazi ariko noneho nanjye numva ni nk'ijwi risanze kuko sinarinzi ibyo kumva numva ijwi risanze rimbwira ngo yewe ngo dore rero umuhaye imbaraga mu gihugu uteraho n'inyama mu byibushye nirekerera ariko nkubwire ubwo mu cyumweru kimwe gusa bari kugira ngo bari kugenda bapompa nahise nta inyama ndabyibuha bya bintu byose by'ibisebe bishiraho umusatsi twatundi uko nari ndimo mesa muto twashize ahubwo hamera ubundi mwiza n'ubu mfite utuvi twiza tw'abakecuru ibyo mbishimira Imana nuko ubwo ikimenyetso cya gatatu nkibona gutyo ariko rero umuntu n'umuntu Mana nimbwiye ko inkije kandi ko inkomeje bwarakeye kubera ko numvaga ntangiye gukora ibyo nakagombye gukora muri icyo cyumweru nagenda kugura ifumbire ahantu hariya kuri parikingi hariya muri site turagenda tugiye twishyura ngo udufuka tubiri twishyuraga dutatu twishyuraga 100 ariko abakarasi bose banga kubitwara batwara amagare bariyangira Imana irabahagarika uwo mbwiye ngo ntwaza akiyangira uwo mbyatira turazana 200 ntacyo bitwaye reka nyagura agashyira ngo akaba ntabwo njyayo akiyangira ahubwo agatwara n'umuntu w'ubwo agatwara umuntu akigendera bose baranga bose bamaze kwanga to umwe arambwira ngo ni muhe 300 ndayemera ndayamu ashyira ku igare amaze gushyira arangije ngo ariko ubundi ngiye kurya 6 gukora iki ko banaho mwene baraza arabireka kuraho amaze gukuraho ubwo narabifashe jewe inkorera ngo ntarareba ngo ariko uretse ngo karabyikorera karabishobora akurikije uko yabonaga ameze yanga kumbura undi araza ariko ubundi ngo tega ngo ukorere ngo ibishaka bikwica hari ibyo bikorera avuga ko nakwishe arankorera ndikorera ndagenda bivanye nkangambi minuri iri ndagenda ngeze mu nzira utambutse wese ngo uriya se menye nawe Imana uriya ni makuru atabikoreye 50 mbese bagashidikanya nza kugera ahantu ndatura ndavuka ndingira mbira umuntu nkorera arankorera mbigeze mu rugo Imana rero yabahagaritse kugira ngo kumwe yari yambwiye ngo irankomeje inyereka nyine ngo uku niko nkugize kuko numvise uku niko nkugize nanjye nyine ubwanyeretse gukomera kwayo ibimpaye imbaraga uhereye ubwo natangiranye no gufata imbaraga ahindira binyamihambije urabona ko ndi umukecuru nta kibazo mfite uvuze tugende twagiye ibyo gukora nibyo ni ukuvuga ngo ubwo rero Imana yampaye imbaraga rwose ngirira neza irankomeza nk'uko yari yabimbwiye Imana nishimwe aho rero Imana irambwira iti noneho rero mu kugenda ukabivuga kuko ndamukijije umva nawe njya kuvuga ibyo bintu ngo wakize si ibyo kubivuga wagira ngo biroroshye reka rero ubwa mbere ntangiye kwibaza ubu koko ibintu nzabivuga ngo iki Imana yarankijije iransanga irambwira ngo uzasubire kwipimisha ikoresha umuntu utarakandagira mu kibaya na rimwe utanzi utari n'uwaho hantu ngo yari mu masengesho amubwira ngo manuka ngo utume mu kibaya cya Buganda Imana iramubwira ngo ugende umubwire ngo nahaguruka ajye kwipimisha naragiye njya kwipimisha ibaze waripimishije ufite ibipapuro wararwaye imbere rero bagushushanyirizaga ibintu by'ibitiyo n'imva byose bakabishyiraho ariko ndagiriye muganga arapimye maze gupima bisubije urije arambwira ngo uri muzima aho bwene mukanga ibyo uvuze ubikure he ubundi ibyo uvuze urabizi ndandeba bya bipapuro bitoro ibisimwe mwabimpaye ubona ntarwaye gusa giye nanje kwipimisha
ngo ndebe kuko ipima nyine ryari ritarakwirukira cyane. Nje kwipimisha ko numva ngo hari ibyo mureba ngo by'abasirikare umuntu afite ntiganyu ndebe bimenye ko mpangira abana, kumpangira umwana nta kundi. Ariko Imana yo mu ijuru ifite ukuntu ibigenza. Muganga yarebye mu bitabo muhaye wongera arareba agahindagura impapuro, arahindura arareba arahindura gutya, akareba kuri ka karatasi mfite yitwande nitwa Mukankusi Makurata kare akongera akareba n'agashidikana. Ubwo yahise agira gute, yahise yongera afata amaraso arongera arapima, hagarutse igisubizo ati dore uri muzima. Ubwo njye ntabwo mbyemera, tuzajye kwipimisha n'ahandi. Nzajya ubwo ndataha kuko Imana yari yambwiye ko inkujije. Noneho ndataha ngeze imuhira hashize icyumweru kimwe, ndongera nsubirayo nsanga ni wa wundi uhari nditaye, nongera gusubiraho harundi muganga nanone ari buri gupima wo bitaga Bosco y'Umushaka, ari gupima ndangira kuvuga buriya ni nawe watangiye kuvura kera, buriya ni wibu bibone neza. Ndagiye arampimye arambwira turi muzima. Ndi muzima turi muzima. Wese je konzi ko ndwara ireba mu bitabo arebye namwereka none nawarongera afata amaraso turi muzima. Ubu ndavuga nti nzajya n'ahandi. Bwarakeye njya mu Mashesha, buracyange Mushaka, buracyange Mibirizi, wayasinashirwa afata inzira ngiye ku Kigeme, bareka ngi Butare niho batangiye gupima kera numvise. Fata inzira ngi Butare ndipimisha aturi muzima, ndagaruka. Imana irambwira ngo gose ntabwo wabivuga noneho. Kubivuga rero ntibyari byoroshye. Tekereza guhagarara mu iteraniro ry'abantu ngo nakize sida. Abantu nabo ntiboroshye. Ubwo ntangiye kubivuga, ndavuga nti ngewe ubwo nabanje kubivuga muri groupe nasengeragamo, twasengeragamo. Iyo ninjiyemo nkimara kwihana Imana ingiriye neza. Ndavuga nti ngewe rero burya yasida nababwiraga kubera ko twajyaga tugenda tugiye mu masengesho ngo wihute kandi ipfiriye sida yanyiciye namwe. Urimo gwese wagiye uceceka nicecekere ikize. Ari yo nyine none se siyo ntimwabibonye nimubizi. No nangiye kubivuga umuntu agakubita umutima ntavuge, ndakubita umutima ntavuge. Imana ikoresha umwana araza aragara gutya ngumva Uwiteka aravuze ngo mwabanya kwizera gutya ngo nimuhaguruke vuba mugende mu mujyaneyo. Twaragiye tugezeyo basanga ndi muzima bari bo banangira ubuhamya. Ubwo twagiye twipimisha ndipimisha tukajyana, noneho mba nsigara nsorerwa nk'usorerwa n'igisambo. Ukabona umuntu yavuye iyo yaje ngo giye numvise ngo ko Imana yagukijije nibyo cyangwa si ibyo, tugenda byemera uko tujyaje kwipimisha. Ari n'uwamfasha ndandihira tugiye Butare, ubwo mu byuma byahariya ntibibona bye cyangwa turagenda tugiye Butare. Umupasiteri umwe yaragize ngo arashidikanya, Imana yari imukubitiye hariya kuri puti, uyobora iki, wigisha iki utigisha abandi ibyo kwizera. Hoshi mujyane, njye nari nagiye gusengera ahantu ngaho ni mujyane. Twarajyanye neza tugezeyo turinjirana, tumaze kwinjirana muganga ati ko mwinjiranye ntoya nta kibazo mu muryango ndashaka ko amenye uko mpagaze. Nuko pasiteri aravuga ati dore ni muzima nta kibazo afite, bari bo bantangira ubuhamya. N'uyu munsi rero ushobora kugera hari iwacu dusengera ku rusengero ukumva barakubwiye ati dufite umuntu Imana yakijije sida. Gere Imana yakijije sida titaye nuko nzi gusenga, ahubwo yankijije kubwo buntu bwayo n'urukundo igira. Imana nishimwe cyane. Kubera rero jewe ndashima Imana nyine ko yankijije. Imana rero yankijije sida, nta na kimwe itagukorera, nta na kimwe nta cyayinanira. Imana nishimwe. Aho rero Imana yankijije sida kubera ko yamwe ndagukijije, kubera ko hari umurimo ukomeye ugiye kuzakora. Imana rero umurimo yampaye ko nari navuze ko nubwo yampaye umwana amaze mu myaka 11. Imana rero yampaye abana icisha mu bikomeye, ubwo Imana yongera kumpa abandi bana kugira ngo nkore umurimo. Hari uwavutse umubyeyi arapfuye umunsi, umwana ndamurera mushyira ku ibere arakura. Umwana amaze gukura ubu ni umwana w'umuhungu bariga segonderi. Imana nishimye. Nyuma yaho yabanje kumpa umukobwa, nyuma umuhungu, yongera kumpa nanone undi mwana w'umuhungu, yongera mbese yampaye abahungu n'abakobwa kandi abana bose narabongeje. Imana nishimye. Nanjye ndi nyina w'abana,
nyina w'abahungu n'abakobwa. Urumva umurimo yambwiye rero nuko nakubwira ngo byaciye mu bikomeye. Hariho umwana bataye kwibarabara ndamutora mushyira ku ibere aronka, erega namufasha afite ikiro kimwe na garama 200, ariko ubu umwana w'umuhungu wiga umwaka wa 4. Imana nishimye. Ubwo rero Imana yampaye abahungu n'abakobwa imaze kumpiza umurimo rero yarimbwiraga gukora, hari yagira ngo nabo ngabo bazabeho babone ubarera inyongerera iminsi yo kurama. Imana nishimye. By'Imana igikora rero ni ibitangaza. Ahari wabona ufite ibibazo ukabona unyuze mu bikomeye ukavuga ngo mbese ibi bizagira iherezo. Nta kitagira iherezo, kuko Imana ishobora gukiza sida, ntabwo yananirwa kubaka amazu, ntabwo yananirwa gutanga urubyaro, ntabwo yananirwa gukora ikindi kintu cyose. Imana nishimye. Icyo rero cyo kongeza uburwayi ndamushimira Imana. Ubu rero ndi muzima, nta kibazo mfite. Ubu niyo wavuga ati tugende, kandi igihe yo mbivuga mba mfite umuhamya, kuko ubu yarabizi ibyo byose n'ibyo yabonesheje amaso ye, n'abandi benshi barabizi, abantu benshi barabizi, imbaga nyamwinshi irabizi yuko ndi muzima. Imana nishimye cyane. Ubwo Imana yankijije muri 2002. Imiti yo gupfufahaza rero yari itaraza, sinzi niba bikora, niba bihuye, niba bimeze ute, ntabyo nzi. Nuko Imana yangiriye neza, aho naho nshimye Imana cyane. Tukiri ngaho ga mama, kuko umuratubwiye numvise menga no bicamo hakubaza, wewe urawutubwiye nyene wakize, kandi numva ko umushinga ntahe wawe yaragwaye na mukiba wawe yaragwaye, bo vyagiye kurangira gute? Umushinga wawe niki byagenze gute? Aho ngaho umushinga ntahe yaragwaye na mukiba wanjye arwaye, ariko mu gusubira kwa muganga mukiba wanjye yarambwiye ngo ese ngo konjya numva yuko wakize koko. Nibyo nari ndamubwira ngo nibyo, ko tuzajyane kwipimisha turebe. Twasubiranye aho hose nanyuze, twanyuranyeyo, bagasanga ararwaye, bagasanga ndi muzima. Ikintu yambwiye nuko yambwiye ngo umva rero nkubwire makuru atazanderere Jane, umwana we w'umuhererezi, abantu baramuzi, atuzanderere Jane ati kandi uzandwaza. Kandi koko pe naramurwaje kugeza ubwo akura mu buriri, n'uwo mwana turagumana. Ariko rero njye maze kubona narakize rero, aho hato yahageze kandi yarandiganije, maze kubona narakize kinagumanye n'umugabo. Ariko nawe urumva ntibyoroshye, umugabo twaragumanye, ariko njye nkibaza isi umugabo ko arwaye unazongera kuntera sida. Umva nawe ahubwo urumva nta kindi cyari nkajya nirangira. Oya, yemera mfata ubwanjye bagenda nkiryamira, simbura ibyo mbeshya, ibyo Satani wazi gukoresha, simbura ibyo mbeshya, katangira ndumva meze nabi, ndumva ndwaye kubera ko ari burari wanjye. Katangira nkora uturimo buhoro, ndumva meze nabi, ndarwaye, ngatangira nigurisha utunini tutarura tutaza kumerera nabi, katuma ngo ndarwaye kugira ngo nze kubona ukuntu niryamira ukwanjye, njye ndumva nimereye nabi, kandi umashaka kuryama nkajya ndyame hariya, agenda niryamira nkaramwihorera. Bityo bigumaho, mbese nkajya nkora ibintu biza gutuma nta hantu nza guhurira nawe. Ariko Imana burya ikunda abagabo, ikaba mubwira ibintu Imana yaremuriye. Twagiye gusenga ahantu, kuko ibyo byo nari naranabyanze, ariko tugiye gusenga ahantu turi abashyitsi, twari abantu 6, ubwo twasenganaga muri groupe. Turagiye tujya ahantu kure rwose, twari nkaho uko baturuka iriya bari mu cyumba bari gusenga, barimo basenga, baraje baramfata bankura hagati y'abandi. Wewe wamwicanye, undi umwicaye. Intekereje ko ntazi ibintu byo kwica, ntazi n'ibindi bintu nakora, ibindi byawe byo kwica ntabyo nari nzi, nari byo nigeze bakwaca na Yesu. N'abari basigaye mu nzu bose baraza, bafatira nk'iriya, umwe afata undi afata, baranshure nk'abajyanye igisuma. Babandi twari kumwe nabo twari dusanzwe dusengana, ibaze nawe isavuga kujyanye Imana yicaye, naho birabayobera. Ubwo urumva ntibabuze kubitekereza, tuwaye Imana yari yamuhishiriye,
ariko baranzanye gutya ngo batwaye igisuma baraza banshyira hagati mu iteraniro ry'abantu benshi buzuye wumva ngo kuri umwicanyi ndetse mubi w'umugome tekereza ubundi umwicanyi bari mwiza ngo kuri umwicanyi mubi kandi w'umugome ngo abandi inkoro zishyushye zabaheze ku mutwe ngo abandi barapfuye wowe naguhaye umutware wo gukeresa nimva iyo biri kuganisha ngo bamwe barapfuye ngo abandi inkoro zishyushye zibaheze ku mutwe ubwo ni abafunzwe abandi barapfuye wowe naguhaye umutware wo gukereza uhereye none ndanahise nihana cyakora narapfukamye ndihana n'Imana imbabare ko nakoraga ibintu ku buryo nari kwemera nkagenda ngashaka n'ahantu nubwo nari kubona umuntu nemeraga nkagenda nkagura ino sinzi hariya ibinyozwa byitwa ibinyozwa bino bafungura imbere bitukura ari nk'amaraso nemera nkabisiga ku mwenda maze kubona ibyo bintu ahunge yegereye kandi mbikoze gusa nkaza nkicara iruhande rwe aza guhaguruka gutya ibiki ubwo nkaba mbonye impamvu yo kutaza gutunganya ibyanjyanye ubwo Imana rero ngeze imuhira ubwo navuye aho ngaho ndihana ndavuga nti Imana imbabarire Imana ikintu yambwiye nuko yambwiye ngo kuri umucanyi mubi ndetse w'umugome ngo nabonye umuti ukuvura sida ngo maze gumbura urukingo numva ukuntu Imana idukunda ngo nabonye kuko nari napimishije ahantu hose nabonye umuti ukuvura sida maze mbura urukingo nsaba Imana imbabazi narataje nta numva ko nihannye rwose ko nagomba kongera gukora ikosa nk'iryo sinageze imuhira kubera ko yari kurara ku rundi rugo ku wundi mugore we nakaharara gatatu reka rero umunsi wa kane azatse mutima ushinze mu mutwe ntikaraba ibi noneho ndabituruka hehe sinari kubyemera kandi wenda atangira nrekata n'ubu maremereye nabi reka ndagenda nirarira muri salo njyamye muri salo nagiye kubona numva umuntu agomye kumva mu maso arampamagara mu maso ngutegereze burya Imana rero uzi ko turi abantu uzi ko imibiri yacu turi ngutegereze nabonye akantu kamuviringo gutya tubiri nk'uko akapfura kameze ariko ko kari gakoze uko mbona adufashe gutya nditegereza hano nkabona utuntu tw'intuze iwacu babyita nk'ubujeni ku buryo wateranya bigafata noneho arandatubona twose maze kutubona aranyereka kamwe kari aha ngaha kandi kari aha mbona aranyeretse ati witegereje nabonye akajyanye iriya hahandi sida yinjiriye arajyana ashyira iriya hirya cyane azana kandi arahoma ngurwo urukingo ntuzongere gukereza umutware naguhaye haleluya amen Imana imurukingo kubera ko yabonaga yuko nakomeje gutinya kandi kabona yuko nta kundi biri bugende ubwo rero utwo tuntu urumva yarajyanye kamwe ahirya zana kandi arajyana ngurwo urukingo ntuzongere gukereza umutware naguhaye unabona wuze urukingo nanjye numvise ngize inyuma ndavuga isubi kuko Mana ubu ndaca kuri urukingo ndongera kwireguza iki ese ngenda nasanga umutwara wawe yewe bite byawe ubundi nahereye ubwo twarabanye turabana kugeza ubwo umubiri we ugize intege nke ubwo mbese nyine byarangiye ari uko umubiri we ugize intege nke bitagishoboka anapfa amaze gupfa ndikarabaye ubu se koko bisize ari amahoro ibintu bisize ari amahoro yongera nsubira kwa muganga nsubire baturi muzima hahandi hose narahazungurutse aturi muzima umutima ni ngashira amezi 3 niyo bavuga ngo 3 yarangiye no bigira 3 arangiye asubiyeyo aturi muzima ubwo mucyo wanjye hashize umwaka nawe apfuye umutima urongera yasubira turi muzima kugeza n'uyu munsi rero
umugabo yapfuye muri 2002 ubundi Imana akunda undi muzima. Aho rero warumbajije ntabwo twari twigeze tureka kubana, twaragumanye kubera ko umwami wanjye yari yamaze kumukira, ariko yambwiye atari ko nabonye umuti ukiga sida ukingo nibwo nabuze. Imana rero yagukingiye, iragukingira rwose. Imana yarankingiye ngira neza, abandi barapfuye, umubyeyi warabizi, abantu barenga nk'icumi rwose bagiye bashobora gutyo barapfa, ariko njye naho ndi muzima, ndashima Imana, Imana yishimye cyane.